rero nagira ngo bareke muve kuri iri zuba nubwo rigiye kurenga igice kinini mwakirangije ariko nagira ngo twumvikane meya genda ufate iriya baro nakumvise reka mbereke itonde kugira ngo twumvikane meya ari wo musaza n'uriya mudamu baze hano ndabaha buri umwe umunota itonde nutitonda nimutitonda itonde wowe ubwo rero ndakureka ndagusiga rero ntabwo nkikubonye ngiye kubivanaho nutitonda nabihinduye ntabwo nkibabonye witonde ucishe make nudacisha make ntabwo ndi bukubone bumvise kaboneka buretse wowe buretse banza wumve nimutitonda mu mushyirahamwe ntabwo ndi bubakemure ntabyo nkeneye kunshimira wowe banza wumve buretse wumve nutitonda ntabwo ndi bumvise ikibazo cyawe ceceka twumvikane nyoko ibyo kuvuga gutyo ntabwo aribyo bituma nkurangiriza ikibazo nutitonda ntabwo ndi bukubangiza ikibazo ceceka ibyo agahinda twabyumvise abantu bari aha bafite agahinda ntibangahize ni wowe ugafite gusa ceceka shyira hamwe nawe uriya mudamu ari hehe nawe ari hehe aramutwara nyiri iki kure se n'uyu wundi nawe ni mugende ngwino nibakora tesite ya mike jyana banza ndakwihorera niba udashaka gushyira hamwe ndakureka hanyuma ujye kwikemurira ibibazo gusakuza ntabwo ari byo bituma gukemura iceceka rero uruzinduko rero rwa nyakubahwa perezida wa repubulika muri aka karere ka Nyagatare rukaba nyine rurimbanije akaba amaze kubagezaho ijambo ryuje impanuro aho yabagaragarizaga ko iterambere bifuza kugeraho nabo ubwabo nyine aribo bakwiriye kubigiramo uruhare keretse ba bandi bafite ikibazo bakennye cyane imirenge yabo yakwiye kubizi imidugudu yabo yakwiye kubizi